ikaze mu kiganiro Queen of Hollywood ukurikira kuri Genesis TV 387 canal please ko biri kumwe na Lady Nehema Popopole Gasirao Nuko ngo biri gusetswa ni bintu bijye bigira basi protocol kugira ngo uzi nayo nzi kujye kutuvuga cyangwa sitatuvuga nka murekere uri Ndwe nari nzi ko gasabanze nanya akurikiza Kugaruke ku kuri topic yacu uyu munsi amakenga Amakenga Mwanje Oya kandi niba ngo gese story tugomba gusoma Twari antitanye twarakanyije Okay Uziko komeza mugira I'm not going to be responsible. Ngo ntabanje kumukora presentation ngo ndabizi kuna bakunda uko kinaje gukora presentation ndabwo se presentation yihe yindi ko you are my best friend you are not their best friend ese na rifuza so rero ngo ndabati ngo yango ndiri rushaka nayo kumenya abantu muziranye nakabamenye hata nago tuziranye turakorana eh nusi ubwo rero ntago ntabwo haba abazi wenda ngumo nk'umushuti ukunda ikiganiro ariko doesn't mean ko bakaye banabipfa ahubwo nyine nari kuri kumva yowe yagira avuga ngo oya ni ukuri birumvikana ni gute we yavuze ngo ikintu cyose ariko nasanze nawe niko bimeze Mwese kutugiye iki? Nasanze ngo ikintu cyose ngo ubona like najyaga mvivaga ngo wenda n'ikintu cyiza ko ibintu byose tubanza kuba twabidebating aho kugira ngo dufate umwanzuro n'iki. Ariko nasanze habari mu kuntu ngo wenda nta kizere kirimo gasa ehe ayo makenga ugasanga nayo ari ugasanga nta watoriye ukavuga tugu yewe nayo nawe yewe like ikintu cyose tuvuze wamungana abanza kubizamo gushidikanya abanzamo kuza kubanza kuki debating aho kugira ngo bimere ukuntu icyo kiruze ni igiki nyine kuvuga ku kintu cyari cyo cyose ubwo rero nabwo twapfuye ngo zango ndi responsible uko namwe present ngo kandi ngo ni ngiye twa ngo ni mwe mwatumye presenta no kwa muvuze wenda mu presence mu kiganiro ni he bihuriye na responsible nabo ya ntago ari ibyo ngiye wewe yumvaga ko agomba kumu presenta eh kumu presenta nyine mwebwe mbere yo kuza kubivuga hano nyine ko nabonye inshuti turi official na nkabanza noneho tukabyemezaho nawe akabyumva ko noneho agiye kuba part of ikiganiro no you are not nangemubwira ari hirya abasore baganiraga ati uramutse uri kugenda n'umuntu muri babiri muri kugenda noneho mugatoragura like kwenda tuvuge nk'urugero wenda nk'inkiyombe jana sibumbe jana wote uragura rero $100 eh nka $100 eh sibyo wahita umuntu uko mwari muri kugenda na wafata ya $100 ukavuga ati reka tuyagabane cyangwa wayatwara wenyine wayagabane byari byabaye ikiganiro ati reka reka wayatwara wenyine ko ari njye wayabonye oya wayabonye ni wayatoraguye yes kuko ubu turi kugira burya nkagira gutya wowe tureba hasi ari ukuntu mushaka kwiye ariko ugese narabibonye ko kwiye ariko wafashe we ubwo niwe wayatoye ntabwo njye wayatoye ariko urabizi wayabonye ariko hari uwatoraguye ariko nawe nta kime wigeze ushyira mu kubona ariko ujya muri banki ugahagarara umuntu akabikuza miliyoni ijana kuko ubu hari ubireba ko ataguha nyina ariko banki urabizi ko hari amafaranga yiwe ni ibintu biri lego ayo mafaranga se amadolari n'ayandi n'ayinzira ni chance izo chance wagize zo kuyabona nuko kujya amahirwe atabaye ari wowe uyabona ngo uyatora nuko uri chap kwenda kurusha gasira yes ubwo ushaka ubwa rero nibwo bwaguhesheje ese gushidikanya urwa bimo ntibishobora kwangiza ubushuti ufitanye n'umuntu ya yes birabyangiza kuko ndebyo atangiye ngiye gukora akantu nk'uko mbona umuntu yampanze ijisho uzi gushidikanya kuntu biba bigaragara ku kumaze ngo ushaka ngo kwe ko muri shuti ujye gukora akantu ahumirize no kumazu bwa kugaragara none izuru ribyina sibyo kwi kwiki izuru ribyira gute ibintu byamaze rangira girisha amazo trepa ngo ndaba kuri na oya rundi usurve ya reka mbyite gusurveya ntabwo ari kugira amakenga usurve ntabwo ari nete ukagira ngo ni mama surve ya nte cyapa eh ukahita ubona arebera mu marinete gutyo kabona gira ngo
ari kureba imbere, ari kubona ari kureba imbere. Rero ndabikubwira. Background zose. Urashaka kumenya iki? Nkubwira iki? Sanabikubwira pe. Nyine kuko we straight ariko ari abantu baba ntabikubwire ntagire ute. Kabona ameze gutya. Wajya gukora ikintu kabona. Uye hehese. Kwandise. Yabo se. Uhese. Suko namwibuka. Okay. Nano gaceceka. Nkunyese kutambwiye ngo byagenze bite. Ugashaka ngo akomeze akubwire the story. Hari ibintu byo gushidikanya. Hari ibintu byo gushidikanya, sibyo? Hakaba ari n'ibintu byo kurebuzwa mu bitandukanye. Abo rero bagira gutya bararebuzwa. Akareba utuntu akagusa ukinjira agahera ku rukweta kugezeje. Kandi muri muramusuza. Waramutse. Kandi ugakaza waramutse. Tubate kwa presi umuntu ushobora guhura n'umuntu akagenda utaramenya urukweto yambaye hari ukuntu umuntu ashobora kuba wenda example ari inshuti yawe batangira kumukekeranya wenda akubwira ngo arahari ariko ntuzi icyo akora none ukabona at the end ashobora kuba ari mubi gusobanukirwa n'ibyo ari so amakenga rero yavaho gute kugira ngo umenye ukuri cyangwa se umureke nuko iyo nshuti yanjye yabanza gukira cya kintu cyanteye amakenga nk'urugero nimba twavuga nimba ari nk'urugero nka twakundi twavuze ambeshya ku tuntu duto ni namubwiza ukuri njye erega buryo wowe wumva ari dutoya kuko bashatse kuduha size ntoya kubeshya ni ukubeshya ntabwo bisaba size nini cyangwa intoya wabeshya akantu kangana gutya no kubeshya big deal byose ni ukubeshya icyo gihe rero iyo ndwara ntabwo uvuga ngo azayikira oya ni umubeshyi kuko wowe ushobora kubeshya dutoya kubera ko uri muto imbere ye uri munini kandi ibintu byose bitangira ari bitoya bikagenda bikura ikindi cya defo cy'abashuti mu kubeshya ubundi inshuti kubeshya nta nubwo ukwiriye kuyigira inshuti ntacyo bitwaye tuvuge waramenye ukuri ese ni ikibazo ngo nyine ngo byaciye kuri ku bantu babyakira ariko umuntu ufite ikinyoma menya ngo n'ubushuti bwanyu bwubakiye ku kinyoma kuko ntuzi n'uwo uri we nibyo ushobora kubuza ashobora kuba ari ikinyoma kabigira se hello aba queen na popo I love you so much. We love you too. Ikiganiro cyayo ni kijya kincika na busi kikagucinge. Ubu noneho uri mu ndumane ndizera neza kuri mu ndumane. Ahubwo mwazasubijeho umurongo tukajya tubahamagara cyangwa tubandikira direct mu kiganiro. Koze hari ubwo muvuga ku kintu n'ukuri. Mukaba tubwirira nanjye nkumva nahamagara ngo mbabwire version yanjye y'ibyambayeho ariko nkabura uko mbibabwira muzayidushyirireho turabikeneye mwabamukozi ati by the way nitwa Paola kuva nagera iyo ka last year hari group y'abakobwa bane tugendana dufite aba boyfriend bacu bafite n'aba boyfriend uretse umwe muri twe nina niwe utaramugira ubuse kumuvuza ntaramubona like simbizi tuba tubona tutazi n'impamvu but whatever shaudi acyari muto kabisa whatever we go nawe turajyana nubwo ntawe afite ariko bari barimo bafite kapo ebyiri eshatu kuko n'abakobwa bane batatu na makupu umwe ntawe afite ariko ntibazi impamvu ntibabona ariko barashorera bijya gutangira njye na Shema twari tuziranye not that much gusa nuko twahuriye iyo rika twaravuye kuri secondaire imwe so bituma aho tumenyerana like tuba aba best friend cyane ko Shema he is that guy umuntu wese yakwifuza ni muremure yambara neza Shema ko mbona afite undi Shema mpiyo yambara neza arahumura avuga amagambo make pe aseka neza kandi ari responsable cyane birengeje urugero ni wa muntu udasiba kumbaza uko meze niyo twaba turi kumwe ambona ubu niwe type yanjye ntashobora gutuma nishyura aho twasohokera hose niyo naje aranyigega ngo nze kumubwira niba nageze mu rugo amahoro biga makanga umwana ariko
ubwo tuganira nk'amasaha n'amasaha aransetsa aranshimisha iyo ndi kumwe nawe mba ndi complete complete ni kubera icyo ataba complete yari n'akadomo nuko ngo umuntu akumuraza akakuzuza hakajyaho akadomo Bobana baragaretse bameze nkaganza. Aso wacecetse ko baterwe bari kubwira. Na kadomagira. No complete. So kubabeshya. Gusa umwaka wose warashize Shema ntarambira ijambo ngo I love you. Oh yes. Ah ah. No. Cyangwa bas. Je t'aime. I love you. Cyangwa wenda. Ndagukunda. Ndagukunda. Ugira ijoro ryiza. Baramubwira ngo bonne nuit ariko bashavuge ngo je t'aime. Bonne nuit. Tazamugeza kabivuga. Uri se wari yivugiye. Ati ndahukunda. Ariko ashaka. Niba umuntu amaze kugukompleta agashyiraho akadomo. Sibyo. Wasanga ibyo bintu umukobwa bibona ari fantasy. Burete itushyira mu dukubu. Uhita uvugira uti je t'aime uhita ubifungira hamwe. Ni muri basanga ya mashusho umukobwa ariko ibona bitana hari n'uso bw'umuntu atari wanamubwira. Kwambara neza bidahari, guhumura neza bidahari. Ariko ari wa wishyurira bidahari. Sinzi ko ushobora gukunda umuntu waze kubona ibyiza byose baho ku isi. Ariko kuko kitajya wumva ko hari abahungu bazima bahari bakora ibyo bintu pore. Nyamara mba numva nuko yaba ari filime batubwira. Nk'umuntu Pore ntago ndiyumva ngura ako ni gutuza hari indanga gace Paola please yatwandikiye azatwohereze ni foto y'uwo muntu tumurebe koko ibyo bya wenda kugiti kiwe n'uwa oya ashaka ifoto ye wenda kwambara neza kuri uwo mutipe rwo guhumura kwe bitandukanye n'ibyo bita kwambara neza wafushye ngo bambara neza bambara neza kuko njya mbona uko atureba akamwiyegereza baganira baseka nkabona sa nkaho amukunda kwikeka ubwo rero mumbwire namwe ese ndasevinga friendship ya relationship idahari ese ubundi Shema atekereza iki ubusa ubutwe twabimenyara ese nemere pazo mba kandi cyangwa Shema yenda kunsaba A hand in marriage. Yes, where what? I'm not that ready. Uburanga bwa Shema ntibakuyeho kwambara kwa Shema ntibakuyeho parfe za Shema abona yegera Nina bishobora kuba ari agatangiye gufura bishobora kuba cyangwa se Nina afite target yo kuba adafite undi mu boyfriend akaba yishakira umwiza kugira ngo atatwaye pazu agatwara Shema nuko he's handsome ngewe rero ibyo byuri kuvuga ngo ubwiza ubuki nta hantu bihuriye numva ahubwo la fille yagenda kegera umukopeti kuki wahindutse ko ntakikona nkuko nabonaga je suis oya ntago ujya kwa pression umuntu kajya kujya twa domano twawe nta kintu gihari ubyo ugira ishuti ya y'utudomano kujya nkuko ko nimushura kujya wenda nko ukore ugira ishuti z'utudomano wowe ndabona ndamenye impamvu ufuhira abahungu wayarya umukobwa gasira amafaranga nicyo gikunda oya rwose gasira wayarya nkaza ndayarya pyu nkagenda ndaje reka izindi iyo ushaka amafaranga uzasanga ufite amafaranga iyo ushaka gukunda uzashaka ufite igikundiro ehe mfite icyo gikundiro uyu rero washaka I love you ni igikundiro eh noneho icyo gikundiro amafaranga nyine arashakishwa ndaye amafaranga nta gikundiro ufite iki kore nta amafaranga nta gikundiro nta burebure Nese gasereka ubwira mbara umbwiza ukuri. Icyo gikundo cyahari ubwo buri buri no kuguma birahari. Na kumusetsa, na kumushimisha, nta agenda na I love you bakamusubiza I love you tu bagusubiza icyo watanze. Ko muzasarura kubyo mwa byabira yaho ya mugati na kuri. Kese mbara ubwira no. Kiri akarune cyane. Cyo gasira bo ndakiyumvamo. Savuga uwo muntu muremure witaga parufe ugira ute byose. Ni ukuvuga ngo nzajya muri miriwari nawe ajye muri miriwari. Sibyo kuko nibyo wakunze kujya muri miriwayi no mugetse se be eh
amafaranga se ndere urabona ngiye gukoresha umusatsi ati abajya ngo ngeze ku njye kuri 5 nawe wagiye kuri 5 you see ubwo ngo atari atangiye kuvirwa ku mufuka na kina afite oya shema nta kibazo afite kuko ngo aranamugurira kuko ashaka ku press waramwishyurira kuko ashaka ku press na kuri parfait itera ajya kugura parfait ya inde y'ibihumbi 5000 ngo ngo yagiye gushyira ya 5000 ahubwo ni iyihe nzi ko parfait ziza mu 200 ehe ajya ku press na kuri parfait yaje samye none eh parfait ndu isiga yaje samye numu type kugira ngo wowe uhore umukunda sibyo ariko naje kugweza gwe 5000 neza tandukanya nawe kugira ngo uhore umushaka oya umuhumurira neza ni hari hari ndashade berevuze odelia osia sometimes you have to accept ariko ama odelia byo byawe na tirere nyine nka twe namwe no no preference ari na tirere nyine yewe kintu na sa Paola ndamubwira akegera shema bakagumana friendship ihari yabona kandi shema agiye ni ibintu bisanzwe yuko mushobora kutumvikana n'abantu bakundana cyangwa se wamugani akaba ari hand in marriage why not kuki se byo bikeze hari akantu rega afite abajyanama hari wonina hari no urayisana n'abajye bakekara ibintu bidahari ariko mu bingi bintu ariko cyeka ntabira birahari icyambera cyeka nuko bashobora ko babwiye shema ibye na pazu karataremubwiye ibi nakeka rero nukuri yarabeshye ya mariage yabikeka te kandi abone ibintu bimwe byaragabanutse ubwo umuntu ajya gupapa nago oya hari ibintu bibiri yifuza Paola arifuza ko bamubwira ngo ndagukunda bakamwambika n'impeta nibyifuza nibyo byifuza afite Paola rwose urukundo mwiza nashema arakumva shema rwose abatipe bameze gutyo yemba numva rwose mbabare nimba ni no kukuri koko anahari ngenda gusaba uzatwohereza iyo foto sibyo utwohereza iyo foto agira uti tumurebe koko ko ariko ameze anyway nimba ariko ameze it's okay ariko rwose genda gahoro gake gake nibwo buzima noneho numara kubona amaze nibyo soza mpaye nibyo numara kubona yuko ariko bimeze umutegereze wenda ni wa mwaka wenda ni 2023 ishobora kuzikubita bakubwira iryo jambo ariko rwose n'usanga waragwiye inyuma y'igihe nakwihanganishije mu izina rya Yesu uradusengeye kuko ndi kumva ibintu oya turabyanze Paola enjoy mukomeze ku enjoyinga Paola na Shema Pazo na Raisa nina tukwemereye pore mwenjoyinga ibiganiro bya Genesis TV byose yabateguriye weekend nziza ciao Genesis TV, the center of happiness.